nashakanye n'umugabo dukundanye pe dukundanye tuguwe neza dufite ibyishimo mu rugo tunezerewe hanyuma nyuma aza guhinduka nyuma aza guhinduka since aza guhinduka ajya mu bintu byo kunywa inzoga bumusinzi akandi ari umukristo abivaho abivaho bumusinzi aba umusambanya akajya nshya inyuma noneho ibyo byose biramutwara no kwita ku rugo abivaho no kwita ku rugo abivaho ntiyatangira kuzajya amfasha gutunga urugo guhaha urugo gutunga abana asa nk'aho abigiye ku ruhande ariko kugira ngo urugo rwanjye rukomeze rubeho rukomeze rutere imbere kandi two gusenya urugo ngo umwe ajye ukwe n'undi ajye ukwe abana bangare yewe niyo ushenya urugo nawe ugiye kwangara hari icyubahiro ubutaye kugira ngo dukomeze twubake icyubahiro cy'umuryango wacu nakomeza nkaca bugufi nkaca bugufi nkacira bugufi umugabo wanjye nkajya musengera nkamwihanganira ibyo akora byose nkamwihanganira nkamusengera nkasaba imana kugira ngo ime imbaraga zo kuba muri icyo kigeragezo reka dutabyo byari bigeze bigushyikira na gatoya byigeze kumbaho byari byageze bigeze kumbaho byigeze kumbaho nigeze kujya gusengera ahantu muri adeperi nkaje bansubiza inyuma ngo kubera ngo nateze igitambaro umusatsi wanjye udefirije nshokoje mbanga ko ninjira ngo mbanze nshyiraho agatambaro ngo nyenyere n'igitenge kuko ntabwo nari nambaye ibintu bigera ku birenge mbwa nyenyere agatenge nshyireho n'igitambaro kandi nabyo nari nagenda icyo gihe nsubira mu rugo baragukomerekeje kuvuga kugeza n'ubu ntabwo ndajya gusengera mu ba adeperi kubera ko mba nzi ko bari bunsubize inyuma keretse wenda nabyiteguye nkatwara ako gatenge cyangwa nkagenda nambaye ibintu bishyika ku birenge bari bubone bakabona isaha bikansaba umusatsi gukuraho cyangwa nkashyiramo agatambaro tambaro rero icyo gihe byambayeho mu by'ukuri hashize umwaka ni mu cyumba cy'amasengesho ariko nari nagiye ku itorero mu rusengero bisanzwe no mu cyumba byigeze kumbaho ariko icyo gihe bahita babiniza bahita babigutiriza hari ahantu nari ngiye gusengera tugire tubasuhuza tunabaha ikaze ku iyobokamana TV ni kwa kundi mutumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo murabona ko twicaranye n'abantu beza cyane ni abantu bamaze kumenyekana muri gospel kubera ibintu byinshi bitandukanye bamwe n'abaririmbyi b'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana abandi ni abasenzi b'abinginzi abandi ni abakinnyi ba filime bose babihuriyeho turibuze kubivugaho ni ibintu byiza cyane ni abantu bafite ibigwi muri gospel nibo tugiye kuganira nabo kandi by'umwihariko akaba bose ari abamama bafite abatware ndetse n'abana birumvikana ko ari abantu biyubashye rero reka tubahe ikaze kuyoboka amana mwiriwe neza kandi muraho murakomeye amakuru dina ni meza cyane dayana sorry dayana yes muratangira mwibwira abantu badukurikiye nubwo namaze kuvuga izina rimwe kugira ngo bamenye ngo ni bande tugiye kuganira reka duhere hano n'ubundi murakoze nitwa mico dayana ndi umama ufite umugabo n'abana batatu b'abahungu yandu murokore ndi n'umuririmbyi uririmba indimi zo kuramya Imana no guhimbaza Imana nkaba ndi n'umukinnyi wa filime nkaba nyina muri filime yitwa Umusonga umusonga w'umukristo okay turibuze kuyigarukaho murakoze cyane nanjye nitwa Uwamahoro Petite benshi bakabanza ku izina ryitwa Mishwa Israel nkaba ndi umuririmbyi nkaba ndirimba mu bakorera Yesu basengera Kimironko mu Kurazo nkaba ndi n'umukinnyi wa filime yitwa Umusonga w'umukristo mu bakorera Yesu uririmba mu ijwi rya kangahe harya mushoma ndirimba soprano ubu ngubu aritamurura waduha akapera kayo gato oke twagiye ngo aritamurura aritamurura mu gicuku nijoro aritamurura ushyitse umutima mu nda utuye
yavuze mu gitondo aritamura. Urabyumvise ko dutangiye tubahumuriza tubabwira ngo nyaboneka turabinginze turabatakambiye ngo nimushyitse imitima mu nda maze nimurangiza mukurikize ikintu bita gutuza kubera yuko mu gitondo nijoro bwaba bwije bwubuditse uri mu bibazo byinshi bitandukanye ubabaye wishwe n'agahinda ariko mu gitondo impundu zikavuga Uwiteka Imana akitamuruka nibwo butumwa duhereyeho murumva yuko ni ibintu byiza cyane niba ubabaye nyine senga Imana izagutabare niba wishimye kandi nawe ifatanye n'abababaye kubera yuko abajyana na Yesu gutabara abandi burya ngo nibo bagabana umugisha w'Imana Dina nawe ati nanjye ndi umuririmbyi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana nkaba n'umukinnyi wa filime mbere yuko tuvuga gato ya kuri filime reka banze nawe duhereza akapera nyine yinjira nk'umuririmbyi kuko mvuze ngo uri umuririmbyi abantu ariko ntibumva akapera ngira ngo kuza kubuga sobanura byaza kungora yego reka ndirimba gakwasi gatoya Uruwera mana yanje Uruwera Yesu Uruwera umwuka wera Uruwera usingizwe Amen urumva ko mwiyoboka imana no gusingiza Yesu no guhumuriza yitamure ka dusuze rero korari abakorera Yesu yo mu rukurazo abuga bari ho tubonera ho gusuza abakristo bose basengera mu itororo rya ADPR tukagenda mu madini n'amatoro atandukanye abadivantiste abisilamu aba kwa potre masasu boni restoration church tukagenda muri kwa gitwaza ariya muri Zion temple n'andi madini n'amatoro yose reka dusuza abantu bose badukurikira mu ntara ya majyepfo n'amajyaruguru ibengera zuba niburasira zuba ndetse no mu wa Kigali tukagenda muri diaspora mu bihugu bitandukanye aho dufite abakunzi benshi cyane ku mugabane w'i Burayi muri Aziya muri Amerika Australia Oceania n'ahandi hose hose aho muherereye mwese mwumve yuko kwiyoboka Imana TV tubasuhuje ndetse n'abakurikira by'umwihariko filime yitwa Umusonga w'umukristo inyura kuri ibyanshuwe TV ni filime nziza cyane irimo igenda itanga ubutumwa butandukanye by'umwihariko twa turi kumwe n'aba bakinnyi bayo harya mishu ukina witwa nde muri filime Umusonga w'umukristo Murakoze umusonga w'umukristo nitwa nyina nitwa Dina ukina witwa Dina mbona wifatikanije na papa wawe gusenga ibigirwa mana ugenda ushaburiya utesha umutwe w'umwibira amabanga y'abandi bana bigumuye maze bo bagashaka kwibera abakristo iyo iriya rori uri kuyikina cyangwa wenda niki cyagutiye kumva yuko watanga uruhare rwawe muri iriya filime ifite iyi ntego yivuga butumwa ku buryo uvuga uti nkurikije feedback abantu bagenda bampereza barambira yuko turimo kora umurimo ukomeye muri filime umusonga w'umukristo murakoze umusonga w'umukristo tugenda dukina turwanya abantu basenga kandi mu by'ukuri atari byo harye umuntu agera mu kigeragezo akumva arihebye akumva agiye kure y'Imana akumva ko mu bigirwamana ariho yajya gusengera kandi mu bigirwamana nta mana nzima ihari baratubeshya tukagenda tukajyaho tugasenga tugatanga ibya mirenge ariko nta gakiza kariyo agakiza kari kuri Yesu Kristo wenyine ni muri urwo ruhare rero murumuna wanjye twarasenganaga mu rugi wacu tukabana ariko biba ngombwa ko atwikuraho mu gihe cyo kutwikuraho urumva twarahombye twebwe mu mana zacu niyo mpamvu papa yanyoherejeyo kugira ngo mbarwanye nibamara kuneshwa bazagaruke ariko bura nibanesha bazaducika bikomereze n'amuze cyane namwumvishe iyi niro remishu akina neza cyane murumva misi yafite ariko nyaboneka basenga musenga kugira ngo Imana yuzambishe na papa bitazatsinda Imana nyamana muri iriya filime ubwo namatsiko nyine abantu bazajya bagenda basobanukirwa muri episode zitandukanye harya ubu mugeze kuri episode ya kangahe Diana ya karindwi ubu ni ya karindwi wowe rero ngukinamo ngo witwa Dina ni sorry Sara Sara we roreye abari yihe abakina gute ariko ndabibariza abantu ariko ngenda yireba ndayizi nyine mbanze ko uri umugore wahuye n'uruva gusenya ushakana n'umugabo w'ikirara n'umugabo wibera mu bagore n'umugabo utita ku rugo buri iriya rore uyifitinga gute uyihuza gute ni ubutumwa iriya filimi ishaka gutanga rore nyina ni ukuvuga ngo
nashakanye n'umugabo dukundanye pe dukundanye tuguwe neza dufite ibyishimo mu rugo tunezerewe hanyuma nyuma aza guhinduka nyuma aza guhinduka since aza guhinduka ajya mu bintu byo kunywa inzoga bumusinzi kandi hari umukristo abivaho abivaho bumusinzi aba umusambanya akajya nshya inyuma noneho ibyo byose biramutwara no kwita ku rugo abivaho no kwita ku rugo abivaho ntiyatangira kuzajya amfasha gutunga urugo guhahira urugo gutunga abana asa nkaho abigiye ku ruhande ariko kugira ngo urugo rwanjye rukomeze rubeho rukomeze rutere imbere kandi two gusenya urugo ngo umwe ajyukwe n'undi ajyukwe abana bangare yewe niyo ushenya urugo nawe ubugiye kwangara hari icyubahiro ubutaye kugira ngo dukomeze twubake icyubahiro cy'umuryango wacu nakomeza nkaca bugufi nkaca bugufi nkacira bugufi umugabo wanjye nkajya musengera nkamwihanganira ibyo akora byose nkamwihanganira nkamusengera nkasaba Imana kugira ngo ine imbaraga zo kuba muri icyo kigeragezo mvuga ngo byanze bikunze nincire umugabo wanjye bugufi simere nkawe naze yasinze naze atadufashije kugira ngo tubone icyo kurya n'icyo kunywa ngo nanjye nitere hejuru mushyire hanze nirukanke munga urugo nahukane ngende nkaca bugufi nkamucira bugufi muri ubwo buzima nakomeza nkafata urugo nakomeza nkarusigasira kugira ngo rudasenyuka tutita hanze nata icyubahiro cy'umuryango wanjye umugabo nkakomeza kubana nawe gutyo ubutumwa rero mba nanga kuri muri yorore yanjye n'ingo ziri hanze zimwe na zimwe ntabwo ari zose zishobora kuba zibayeho gutyo noneho icyo tuba dushaka kugaragaza ni uko tutajya twihutira gusenya ingo zacu tutajya twihutira gushyira hanze icyubahiro cy'urugo rwacu ahubwo twajya twizera Imana tukishingikiriza ku Mana tugasengera ingo zacu mu mwanya wo kugira ngo tuzite hanze tujye dufata igihe tuzisengere tuzifatire umwanya tuzisengere kandi twige guca bugufi twige kwera imbuto imbere y'abagabo bacu bameze gutyo cyangwa n'abagabo bafite abagore baba bameze nk'uwo mugabo nabo bamenye gucira bugufi abagore babo bamenye gusigasira ingo zabo basenge hari n'abagabo basenga nabo basenge basengere ingo zabo basengere abagore babo kugira ngo bakomeze bubahe urugo rwabo baruheshe icyubahiro mwayumvishe role ya Sara akina role ikomeye kandi ifite ubutumwa bukomeye cyane ariko wenda uretse ibya filime biramutse bikubayeho uretse ko ntabwo tubikwifuriza biramutse inkunga n'Imana umugabo akaduca inyuma umugabo akadukwaho n'ingeso nyine zitari nziza birumvikana gusinda kutita ku rugo nyine nk'uko nguko ubivuga ese koko usibye ko ubikina muri filime wariresista wenda kuguma mu rugo nyine ugasenga ukerera imbuto umugabo ku buryo wenda umusengera uvuga ati uko byagenda kose buriya azahinduka mu buzima busanzwe bivuye muri filime ari ubuzima busanzwe kuri jye yego nibwo mvuga nabyihanganira nabyihanganira ntabwo napfa guhaguruka mu bana banjye ngo mbate ingendi cyangwa ngo mbatware mbahungishe se njyewe ku giti cyanjye nakwihangana nihanganiye uwo mugabo wanjye nakomeza nkikomeza ku Mana nkasenga Imana nkareba ko hari icyo yahindura kuri uwo mugabo wanjye kuko nizera ko Imana ishoboye byose iyo yamuremye ifite n'ububasha bwo kumuhindura kuko ntabwo ariko yaba yaramye ameza Imana ifite ububasha n'ubushobozi n'imbaraga byo kumumindurira kugira ngo yongere abe umuntu muzima tubashe kubaka urugo rwacu rwo kurusenya sinzi ikintu cyonyine ngiye ku giti cyanjye n'igihe wivuze nta wundi muntu uvugiye abantu baratandukanye bafite kwihangana gutandukanye ikintu cyatuma n'abana banjye cyangwa ngo mbahungishe se cyangwa mve mu rugo rwanjye kiretse wenda asigaye afite sinye yo kuba yanyica yo kuba yanyambura ubuzima bwanjye ndabwubaha cyane wenda nibyo cyatuma nahaguka nkagenda ariko atari ibyo mu by'ukuri nakomeza nasenga Imana ikampindurira umugabo tukongera tukaba nk'uko bye bimeze reka mbaze icyo kibazo na mishu umugabo wawe yadutsweho n'ingeso mbi zo kuguca inyuma
kutita ku rugo kutita ku bana yabyaye ukabona nyine byabaye ibindi biri kanga bikananirana icyo kintu cyane cyashutuma usenya ukamusezerera mukagana ya divorce ubundo kabukwawe na wakabukwe mujya wabigenza gute wabyifatamo gute biramutse bibaye ariko ntawe mbyifurije muri mwe ahubwo yo tubaze ibazo nk'ibi tuba turimo dutanga ubutumwa ku bantu bafite ibazo nk'ibyo ngibyo burya yuko hari resistance ishoboka yuko umuntu yakwihangana wowe ubifata gute ngiye biramutse bibaye nakihangana ahubwo ngongera amasengesho kuko Imana iguha ikigeragezo umuntu ushoboye kugiheka ariko icyo kigeragezo ukimaye ntabwo abona ko nabasha kugiheka bazi kandi bavuze ko ubu ntatubeshyera bavuze ko yakwihangana none atikeka hari igihe wagishobora ariko hari n'igihe utagishobora burya hari ibigeragezo umuntu yihanganira ariko hari n'ibyo utakwihanganira ku giti cyawe wumva utakihanganira ku giti cyanjye numva ntabyihanganira wasenya oya ntabwo wajya hanze ahubwo mwicara mukakiganira kuko iyo bamaze kubivuga bakabikubwira nta kindi burya umugabo ntiwabimubwira ngo akwemerere ahubwo iyo umaze kumwifatira nibwo abyemera ariko ubwo nta kindi nakora ni ukwitanga niyakanyarira nkagana ya misozi bita ngo kizabonwa nkayitakambira nkayibwira ikabihindura gusenya ntabwo ari byiza ibyanze ko ibihindura ubwo nyine urihangana ugapfiramo imbere ugashinyiriza ugashinyiriza ukarugumamo ukarugumamo pe umuntu yakwibaza wenda reka mbaze Sara hari abadamu bagiye bahura n'ibigeragezo nk'ibyo ngibyo kuguma mu ngo bikanga bikabananira bagasenya umuntu yavuga yuko ari gutsindwa kwabo cyangwa wenda no kubera yuko bahawe ibigeragezo mugani batari wenda gushobora na wagira icyo bitubwiraho ntago navuga ntago nabita yuko batsinzwe oya nta muntu najya akinga kuko uko natangiye mbivuga buri muntu agira kwihangana kwe buri muntu agira umutima ufite uburyo wihangana umuntu abo ngabo biba byarabayeho bakagenda abafite umutima utabasha kubyihanganira nk'uko kwanjye hari ibintu bibaho akumva ntabwo arimo abasha kubyakira akumva icyiza icyampa amahoro ni uko yakwigendera agasenya hakabaho n'undi ubasha kubyakira akabasha kuba muri ubwo buzima akabasha kurwana nabyo kugeza atsinze cyangwa atsinzwe naho nawe umuntu navuga ngo yaratsinzwe oya ahubwo buri muntu agira uburyo yakira ibintu uburyo abasha kubijera n'uburyo atabasha kubijera rero uwo ngo uhita ahaguruka akagenda ntabwo aba abashije kurwana iyo ntambara uwo umutima we ntabwo ubasha kurwana ibyo bintu n'abandi babibasha ni izo mbaraga baba bafite buri muntu afite ukuntu arwana intambara ariko ubundi reka mbabaze mwa babyeyi mwe ubundi hari kugira ngo umugabo wenda abe yagenda aca inyuma umugore hari umugore nyine bari kumwe ashobora kuba yabigizemo wenda ni urugero cyangwa umugore akajya guca inyuma umugabo we hari uruhare wenda umugabo yaba yagize cyangwa umugore yaba yagize hari imyitwarire umuntu ashobora kwitwara mu rugo ikaba yatuma ifasilita cyangwa ifavoriza kuba yacibwa inyuma n'uwo bashakanye ngiye ku nabi bisubiza wenda na dina afite ko nawe urabyumva ngiye ku giti cyanjye ukuntu mbyumva umugenzi wawe ajya kuguca inyuma hari impamvu ngiye ndabyumvamo nk'ibintu bibiri ku giti cyanjye ndumva ko umuntu ashobora guca mugenzi we inyuma bitewe n'impamvu nge namuteye nkaba mfite uburyo mwitwaraho nkaba mfite akaba afite ingeso mbonaho zatuma anca inyuma ikindi hari n'uwanca inyuma bitewe n'akamereye akaba umugore we ntacyo mutwaye nta n'icyo yamburanye nta kibi kindi hope cyatuma aca inyuma ariko akagenda bitewe n'uko ari ingeso muri we njye ndumva ari nko muri ibyo bintu bibiri ashobora kugenda bitewe nanjye wenda reka tuvuge ku icyo cyabitewe nanjye nawe nyine n'umugore ubwo birumvikana nubwo yivuga ariko turabwira abantu bari kureba iyobokamana turabwira abadamu turabwira abagabo ntawe dutunga urutoki wenda uvuze ati bitewe nanjye ubona ari iyihe myitwarire umugore ashobora kugira mu rugo igatuma umugabo yajya kumuca inyuma ni myinshi urugero wenda ntabwo byoroshye ariko ibintu wenda nshobora kuba nitwara neza ku mugabo wanjye
mu buryo butandukanye namwitaho mu buzima busanzwe birashoboka kuko naba mfite umugabo ariko simbi mwitaho mu buzima busanzwe nabanzi yuko nashatse byarangiye nkaterereje navuga ngo narashatse mfite umugabo nakoze ubukwe abantu bose barabizi ko ndi umudamu nashatse nanze nkaterera iyo ngiyo simenye umugabo wanjye sinkomeze kumwitaho nk'umugabo wanjye sinkomeze kumuha icyubahiro nk'umugabo wanjye wenda rimwe na rimwe ugasanga no mu buriri wenda simwitaho nk'uko bikwiriye none ubu simaze kwifuza ibyifuzo bye bigatuma hari undi yajya kureba akajya kureba Dina yagera kuri Dina akabasha kumwitaho kuruta njye uko mwitaho birashoboka cyane rero harimo ubutumwa bukomeye ko umugore akwiye kujya ayita ku mugabo ntamare gushaka ngo yumve abonye aterere iyo ngiyo agende yiturize nibwo butumwa tuba dutanze ntabwo bikwiriye kuba dushatse ngo niba dushatse Imana igize gutya ikaguha umugabo ntabwo bikwiriye ko duterere iyo ngiyo ngo tuvuge ngo twashatse njya mbona utuntu twinshi abantu bapostinga ngo iyo ukiri umukobwa ubaho ubuzi kwambara neza uzi kwisiga neza uzi kuyikora neza wagera mu rugo ibintu byose ukabivaho nyine ukaba umugabo ukakuzi akabona indi sura ariko ntabwo bikwiriye mu by'ukuri tuba dukwiriye kwitwara neza imbere y'abagabo bacu ntituvuga ngo dutere iyo ngiyo umugabo ngo yirwaneho niba ushatse fata umugabo nk'uko wamufataga mbere mukomeza umukundi komeza umuhe icyubahiro nk'icyo wamuhaga ntihagire ikintu kiguhindukaho iyo hagize ikiguhindukaho ibintu bigapfa umugabo akabona indi sura kuri wowe niho hahandi atishima atishimira urugo rwe ariko mu by'ukuri ndumva njye ku giti cyanjye numva twajya dushaka tukaguma uko twari tumeze ku bagabo bacu tugakomeza tukabakunda tugakomeza tukabubaha tugakomeza tugakomeza tukabaha ibyo bakeneye tutageze na kimwe duhindura mwabyumvishe rero ubu butumwa butandukanye twaganiraga gutya tubihereye kuri filime nyine ni umusonga w'umukristo ariko iryo zina wenda ngira ngo nubwo mu iyi producinga na Karenzo producer ikanyura ku byayishuwe TV ariko ngira ngo ajya kuyitangiza yababwiye intego ifite kubera icyo yagise ngo ni umusonga w'umukristo bihuriye he n'iryo zina intego zayo zihuriye n'iryo zina ko numva iryo zina rifite ukuntu ari rikubita rirerekana wenda intambara abakristo bahura nabyo birerekana yuko umuntu ashobora gushaka neza ari umukristo ariko agasongwa n'uwo bashakanye ubutumwa buri mu iyo filime cyangwa intego zayo rusange zizagira zigaragarira mu ma episode atandukanye zaba ari izihe ndabaza mwembi cyangwa usubiza reka mbaze misho wenda uraza kumwunganira nakoze impamvu twahise umusonga w'umukristo hari ukuntu umuntu aba ari umukristo asenga yahura n'ikigeragezo mugenzi we basenganaga akamusonga cyangwa umuvandimwe akamusonga cyangwa uwo babana akamusonga icyo gihe iyo umusonze ahita abona ko ari ibibazo niyo mpamvu rero twahise umusonga w'umukristo kuko umukristo iyo ahuye n'ikigeragezo arasenga pe kandi n'imana ikamwumva ariko mu gihe bya bisubizo bitaraza ni handi bagenzi be bamusonga kuko turabizi ko no muri bibiliya yobu yahuye n'ikigeragezo kandi asenga umuntu wa mbere wamusonze ni umugore babana inshuti ze ziza nyuma zitangira kumusonga ariko arihangana ageraho bamubwira ngo ayihakane yanga kuyihakana kuko yari azi ko Imana yiringiye ishobora byose ni muri ubwo buryo rero twahise umusonga w'umukristo hari icyo bakunganiraho icyo nanjye narenzaho ahari hatazajya hagira umuntu ujyaho cyangwa utureba ngo yumve yuko filime yitwa umusonga w'umukristo niba turi umukristo ngo ayireke avuga ati njyewe ntabwo ndeba ntabwo ndi umukristo ngo avuga ati njyewe ahubwo utari umukristo ntayireba avuga ati ibi ni ibya gikristo nyine hatagira umuntu ubyumva gutyo ngo yumve ko iyo filime yitwa ngo ni umusonga w'umukristo noneho yange kujya kuyireba cyangwa nazajya ayibona abone ngo umusonga w'umukristo avuga ati ibi ni iby'abakristo njyewe imisonga
ko sinaba nfite oya nagaribyo nagaribyo nubwo twayise gutyo ariko ireba abantu bose ireba abantu bose irimo inyigisho y'abakristo n'abatara abakristo no kuvuga ngo ni filime ireba ingeri zose zose nabwo ari filime rwose mutakumva nabi nagari filime y'abakristo gusa nuko bayise gutyo ariko nago ari filime y'abakristo gusa ni y'abantu bose ni y'abakristo ni y'abanyagatulika abisilamu ni abantu ingeri zose bagomba kuyireba kubera ko ntabwo kavuze ngo abagatolika ngo bemeye kuyireba abagatolika si abakristo nyine ni nawe abakristo abatari abakristo ni abaye niba twumve ngo niba twumve ngo bajye bareka kuyireba nuko yitwa gutyo ariko ifite inyigisho y'abantu bose ya rusange nawe cyo wemerewe kuyireba ni filime rero umusonga wa umukristo twavugagaho bakubyahishuwe TV kugenda ugasharinga ugakora subscribe kuri ibyahishuwe ni inkunga cyane ubuteye kugira ngo murimo w'Imana ukomeze ugende utera imbere unakorwa neza cyane nyine mu buryo butandukanye mishuni nawe turamushimira cyane ubundi bakunda hari abarokore bagira imyumvire akavuga ngo iyo bagiye bagahura n'abamama nk'aba ngaba basiga inzara badefiriza imisatsi bisiga ibiki n'ibiki bidokora mu buryo butandukanye ngo baba bagiye kwifatanya n'abatizera mudahuje nshuwe iyo myumvire ntayo ufite oya iyo myumvire rwose nago ariko abarokore bagira imyumvire nk'iyo ngiye buryo ubona itari imyumvire ipfuye buriya mishu ni imyumvire twadukuye kuba tukigenderaho ubu ngubu oya iyo myumvire irapfuye pe kuko ijambo ry'Imana yatubwira ngo mu mahanga yose ubaha Imana agakora ibyo gukiranuka iramwemera uko yambaye kose uko asa kose iramwemera nta bantu bafite imyumvire nk'iyo wari wahura nabo ngo bwenda bakureho uvuga ati suriya muntu wigira kuriya wambara mini ugira gute ati bakomeza ukabona bagufashe nk'umuntu utari uwo mu babo niko bavuga na ntabwo byari bigeze bigushyikira na gatoya byigeze kumbaho byari byageze byigeze kumbaho nigeze kujya gusengera ahantu muri adeperi nanjye bansubiza inyuma ngo kubera ngo nateze igitambaro umusatsi wanjye udefije nshokoje mbanga ko ninjira ngo mbanze nshyiraho agatambaro ngo nyenyere n'igitenge kuko ntabwo nari nambaye ibintu bigera ku birenge ahubwo nyenyere agatenge nshyireho n'igitambaro kandi nabyo nari nagenda icyo gihe nsubira mu rugo baragukomerekeje kuvuga kugeza n'ubu ntabwo ndajya gusengera mu badeperi kubera ko mba nzi ko bari bunsubize inyuma keretse wenda nabyiteguye nkatwara ako gatenge cyangwa nkagenda nambaye ibintu bishyika ku birenge bari bubone bakabona isaha bikansaba umusatsi gukuraho cyangwa nkashyiramo agatambaro rero icyo gihe byambayeho mu by'ukuri vuba waraje hashize umwaka ni mu cyumba cy'amasengesho ariko nari nagiye ku itorero mu rusengero bisanzwe no mu cyumba byigeze kumba ariko icyo gihe bahita babineza bahita babigutiriza hari ahantu nari ngiye gusengera kongera ngo babura ukuntu babigenza bahita haza umuntu araneza mu igitambaro ndatega icyo gihe nari nambaye ikanzu ijya ku birenge banyihorera ariko bahita bampa igitambaro baranega ngo nanisaba ndinjira ariko icyo gihe hari ahantu nagiye gusengera rwose barambwira ngo ntege igitambaro ngo menya ngo ntinye n'igitenge kandi mu mbaga yanjye bitarimo nsubira mu rugo amasengesho urayareka iyi ni ndi gukora ishyitsi ntabwo nari kubarwanya ngo ninje batabishaka ariko nkeka ko ubu ngubu bigenda bihinduka nkeka ko bigenda bihinduka barimo kubikora neza uko naba ameze kose nkeka ko banakwakira rwose no kucyumva kuzaza ntabwo bikibaho icyumweru zizi i Remera zaze rwose mu rukurazo cyangwa Nyarugenge turabakira rwose n'abaminuje ntabwo bikibaho ubu barimo baragenda babihindura kuri ariko nibyo saba ubu mwabyumvishe rero hano harimo isomo ntabwo agakiza kaba mu myambarire ntabwo kaba mu misatsi ntikaba mu nzara ahubwo buri wese muri muntu mu itorero abo wejejwe muri ryo kandi aranire gukora ibyiza ni byo byiza ariko nabwo ntitubavuye bino se niba ari disipurine yabo
ari discipline nabo baravuga ngo ugiye buryasazi azimira nzima birumvikana rero n'ujya mu cyumba cy'amarokore nyine yewe ugomba kwitwara nabo ugira agatambaro n'igitenge rwose umanure neza kugira ngo nyine iwe nicyo tuba tubwira abantu no kwirinda gucira abantu imanzi wamubona mishuje mukanye umuntu yabona yicaranye nawe ati se koko ati uriya munyamahanga mishi yari yicaranye nawe no wahe bahurira muri filime bigenda gute na gute iyo ni imyumvire itagikwiriye ku mwiyisi dusohoyemo buri wese mu itorero agomba kuwejejwe muri ryo kandi agaharanira gukiranuka mwabyumvishe rero ariko rero hatagira abo mubangamira hari naba ababyemera ibyo ngibyo akumva ko atari byo byo gukunjira musenye nsutse cyangwa nambaye mini cyangwa ipana akumva we byamukomeretse nabo wenda barahari mu bareke niyo myumvire yabo niyo discipline yabo nabyo turabibubake nyine turahabwo turi ko baveba n'ubundi rega ahubwo icyo tuvuga baravuga ngo se ne se passe qui en bonne état qui ont besoin le médecin mais le malade ntabwo ari abantu bazima bakeneye muganga ahubwo muganga akenewe n'abarwayi birumvikana rero niba abantu basutse wenda tushobora kuba tubita yuko badakijijwe tukabaca mu nsengero ngo kuko ashobora no kuza agahita yihana niba wenda kudasuka ariko aba nasohoka nogose nk'ubu yo bakureka wari gutufata umwanzuro nkuyeho inzara sinzogera mbese ubungubu mbaye icyari mu gishyu niba koko kubireka ariko kuba icyari mu gishyu ariko kuba icyari mu gishyu wenda bari kubwizwa nkafashwa babivuga nkagenda wenda hari kuvamo n'uyumanurira katari byiza nkagenda mbikuwe hari umuririmbyi waririmbye indirimbo nkunda cyane yitwa Pastor Mugabo Venuste ahari reka tumusuhuze yararimye ngo muhore mukenyeye mu mitima ngo n'abatabaza yanyu ahore yaka ngo aho gutanyura imyenda yanyu ngo ahubwo mutanyura imitima imyambaro yanyu ntibi bitenge n'ibishanana imyambaro yanyu ibimirimo imwe yo kwera no gukiranuka urumva icyo kintu yatanze ubutumwa bukomeye cyane nk'uko imyambarire uko umuntu yaba ameze atari byo bidetermina ko umuntu akijwe cyangwa adakijwe ahubwo yuko umuntu ayakira agakiza bitewe n'uko mu mutima we afite gukiranuka birumvikana rero mishu niriho ijambo ryo muri bibiliya rigufasha cyane uwo murongo uvuga ati uyu murongo iyo nkusomye uramfasha cyane n'uwoye umurongo wo muri bibiliya harimo imirongo myinshi birumvikana n'ibitabo byinshi 65 ariko hari umurongo uvuga ati iyi zaburi cyangwa uyu n'uyu ujya umfasha cyane n'uwoye nkunda muri ruka ariko sinibuka ibice ariko nzi ijambo ntabwo nibuka ibice mbere ntacyo nyine ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga no muri Yohana ibice nimba ari 6:12 inama nagwa rero niyo kuvuga amagambo utavuze ibintu no kuvuga ibice kuvura gukekera urahavuga tuwasome duteza bintu n'iki no muri Yohana havuga ntabwo mpibuka neza ntibuka umurongo ariko uko havuga urahazi mbese waba ukunda umurongo utazi ntabwo mpibuka tuwareke ibintu atubwira arabyo ntadupfugikiye nsi ko ari muri Yohana hazamo Yesu gusa basi Yohana z'ubundi mbese Yesu muri Yohana ubundi yavura mujye kuri mugenzi wanyu murasanga ntayiwe ntacyo wenda wafite amahirwe yakopi niyo ataba afite uwakunda yawuhimba nawuhimba wafashwa n'uwe ufashwa n'uwe wowe ngiye hari umurongo wo muri bibiliya nkunda uri muri yobu 42:2 avuga ngo nzi yuko ushobora byose kandi ntacyo washobora imigambi yawe yose ni ukuvuga ngo hari icyo hari umugambi w'imana ku buzima bwawe cyangwa bwanjye nyivuka hari umugambi w'imana navukanye hari icyo imana yamvuzeho hari icyo imana yakuvuzeho ni ukuvuga ngo byanze bikunze ukiriho ugihumeka nta kizigira kirogoye umugambi w'imana gusohora kugira ngo wo gusohora icyo imana yamvuzeho icyo imana yangambiyeho nyihumeka nyiri muzima kandi naho nzajya kitaransohoraho umugambi w'imana ugomba kuzasora ku buzima bwacu kubera ko watugiyeho tukivuka tukirimbutse mu mudabane wacu yes njyewe madamu wanjye mukundira yuko yanyemeye mu bakobwa benshi bari hano
akaba ari bunyemera kamitamo ngo mubere umugabo kandi mwemerera kandi yuko azubwenge areba kuri numubera rugo mwiza mwebwe mishu ni biki bitatu wemerera umugabo wawe ubu namusuhuza muri iki kiganiro ndasuhuza umugabo wanje yitwa Nshimiyimana Israel ku WhatsApp anje nkaba nitwa Mishwa Israel kintu cya mbere mukundira nuka nkunda icyo mubyi aranyumva cya kabiri arambara kaberwa cya gatatu no kwita ku nshingano z'urugo zose wow byiza cyane ikibazo kiki kandi ndahindukira na kibaze uyu muhanzi kazi turi kumwe ni biki bitatu ukundira umutware wawe bituma wanabimubwira uri mu kiganiro kuyoboka Imana TV ntekereza ko atari ahantu umuntu yatinyuka kubeshyira kuko kuyoboka Imana ni mu rusengero kuvuga ngo ibintu mukundira nawe arabizi tubiziranyeho icya mbere mukunda ko yankunze akamitamo mu bakobwa bose yagiye ahura nabo mu kigihugu no hanze yacu yagiye agenda ahantu hose yagiye aca abakobwa bose yabonaga ariko yambona akaba ari je yahisemo ndabimushimira cyane kandi kuba yaramisemo nanjye ndabyishimiye kuko ni umugabo mwiza icyo ni icya mbere icya kabiri mushimira ko akunda Imana n'abantu bayo akunda Imana n'abantu bayo icyo ngicyo n'abantu bamuzi bakimuziho ndakimukundira icyo kintu icya kabiri icya gatatu mukundira ko akunda umuryango we akita ku nshingano z'umuntu akita ku arankunda agakunda n'abana be azi mbese yarara nicaye yarara adasinzire kubw'umuryango mwabyumvishe rero bakunze ibyo bukamana TV mwabyumvishe twaganiraga n'abakinnyi ba filime Umusonga w'umukristo ni filime nyine inyura ku byahishuwe TV ni filime nziza cyane umuntu wese yakwifuza kujya areba ubu bageze kuri episode ya harya ni karindwi episode ya karindwi harya mu gisohora kangahe mu gihe kingana iki gisohora buri wa mbere buri wa mbere buri cyumweru ni byiza cyane rero tuzajya tuyereka abantu batandukanye kugira ngo bagende bayimenye mu buryo butandukanye ngira rero ngo dufashe uno mwanya tukabashimira cyane kuba mwaduhaye uno mwanya wanyu tukaganira ariko reka wenda tuvuge no ku buzima wenda bwa buri muntu nk'umuhanzi nicyo uteganyiriza abantu muri iyi minsi ye ndirimbo cyacu waba ufite bimeze gute iwawe aho ngaho ugira icyo ubwira abantu indirimbo zo ndazifite nyinshi cyane ariko impamvu narimo kuzisohora ndimo ndategura uburyo nzikorera amashusho ndashaka ko uzajya nsohora indirimbo n'amashusho yayo nibyo mugiyemo niyo gahunda ubu ngubu ndimo nibyo uri gukora amashusho y'indirimbo nibyo ndimo gutegura rwose bishobora gukorera Yesu se mwebwe murimo bike ni aho ugiye mu bike gukorera Yesu turi mu gusenga nubwo bataradufungura urusengero ariko dufite channel wanyarukiraho ukareba kuri YouTube yitwa bakorera Yesu iyo wajya ukareba warangiza ugasiga ukanze na subscribe ukadutera inkunga kugira ngo mugihe bajye babona indirimbo zanyu ibintu bitandukanye bigenda binyuraho n'ibindi byose ni byiza cyane ibi ni nabyo bitugejeje ku musozo w'iki kiganiro tuvuga ngo reka tubashime kuba mwateye intambwe mukaza mukatuganiriza Imana ibahereze umugisha cyane kandi ibakomereze mu muhamagaro ikomeze inagure cyane Umusonga w'umukristo ni filime nyine nk'uko nakomeje kubivuga nyine usanga ku byahishuwe TV maze Imana ikomeze kubateza imbere Imana ibahe umugisha murakoze cyane wanyarukira kuri channel yacu yitwa ibyahishuwe ukajyaho ugakandaho ukareba Umusonga w'umukristo ntiwibagirwe gusiga ukanze na subscribe murakoze cyane Imana ibahe umugisha.